Shuti bavandimwe bene data, nongeye gufatanya namwe gushima Imana data wa twese wabanye natwe kandi aracyatwereka ko akitwitayeho. Ndagira ngo rero igihe dushima Imana tunafate n'igihe cyo gusuzuma iwacu umubiri mu mutima, turebe ko tugihagaze mu byizerwa. Iyo ni ijambo ry'Imana riva ngo mbese ni mu isuzuma. Dukwiriye kujya dufata igihe tukareba uko twahagurutse, tukareba aho tugeze, tukareba imbere urugendo ruhari uko rungana, tukareba iby'Imana yadushoboje gutsinda kuko niyo mbaraga zacu, tukareba ibidutsinda, tugafata icyemezo cyo kwibaza ngo birapfira he. Aho rero nituhagera ndatekereza ko Imana izabana natwe kandi yacyakomeza kubikora kugira ngo hatabaho wazimiza ubugingo. Twize byinshi. Imana ikiduhaye umwanya tuziga n'ibindi. Ariko si ikibazo, ni ubwinshi bw'ibyigwa, ni ubwinshi bw'ibitarigwa, bikaba ari byo bituma tutageraho ijuru duhamagarira. Ese abakurambere bacu bageze ku rwego habonekamo n'abajya mu ijuru badapfuye? Ni ukubera ibitabo byinshi bari bafite biruta ibyacu byatumye bizera. Ese ni amateraniro menshi bagize, ni amatsinda yo gusenga babagamo cyane aruta yacu byatumye bizera? Igisubizo ni hoya. None se twebwe ikibazo kiri he? Amateraniro aho yabaye umuntu yagiyeyo, igitabo cyabonetse umuntu yagisomye, yanatiye, yasuye umuntu nawe yasabye abamusura baraye ijoro, ariko ikibazo kiri he? Niyo mpamvu rero ngira ngo buri wese tutazashakira ikibazo kitari, turebe ikibazo gishingiye he. Kandi kuko biri kose hahari. Kandi Imana nituba imbere yayo yo yiteguye kuhahishura. Tugiye gusaba cyane kugira ngo ikomeze guhishura ikibazo cyacu, inatwereke aho bipfira kandi idukomereze amasezerano natwe tuyizere. Reka dufate umwanya dusaba Imana. Mana yacu data wa twese, tugushimiye ko nyuma yo gucumura utaturetse kandi ukaduha ijambo nk'itabaza rituyobora mu rugendo rucuze umwijima. Turagusabye ngo ube hagati yacu, uturambure ikiganza, udukomeze, maze natwe duhe kwishimira ijambo ryawe mitima yacu mu izina rya Yesu. Tugiye kwiga icyinjiro kivuga ngo umunsi w'impongano. Umunsi w'impongano, ndatekereza ubu abihuta basomyi ba Bibiliya bamaze kumva icyigishaho kigana. Umunsi w'impongano. Mu minsi mikuru abise bari bafite hari harimo n'umunsi w'impongano, kandi uwo munsi nawo wari udasanzwe mu Bisiraheli. Abisiraheli bava mu gihugu cya Egiputa bari mu butayu barageze n'i Kanani. Uyu munsi wari umunsi udasanzwe, wabonekaga ku itariki 10 z'ukwa karindwi buri mwaka ukaba. Kandi hagati mu mwaka ntabwo byabuzaga ko umunyabyaha ukoze icyaha akakimenyeshwa n'ijambo ry'Imana na Mwuka Wera, yazanaga igitambo nk'uko tubibona mu mubare w'igice cya 4:27 kugeza 31. Ntabwo byamubuza kuzana igitambo kiri bupfe mu mwanya we, kandi iryo tungo ritakoze icyaha. Ibyo ubwabyo byababazaga umutima we. Aya matungo ahora agenda, ariko agahinda kakavanga n'umunezero kuko Imana ariyo yabishimye kubw'agakiza k'umuntu. Yego, itungo rirapfuye, ariko umunyabyaha ko yari kugenda akababazwa n'itungo ripfuye,
ariko agasoza ashimye Imana ko ariko yabigennye kuva Adamu yacumura, ntabwo ari kwicungura, nta n'uwo yari gucungura. Byasabye igitambo kizira inenge kiri bujye mu mwanya we. Uyu munsi w'impongano rero turawubona mu gice cya 16 umurongo wa 29 ndetse na 30 w'igitabo cy'Abalewi. Ibi bibabera itegeko ridakuka mu kwezi kwa 7 ku munsi wa 10 mujye mwibabaza imitima, nimukagira umurimo mukoraho, naho yaba kavukiye cyangwa umunyamahanga usuhuke muri mwe. 30 kuko uwo munsi ariho muzajya muhongererwa kugira ngo muhumanurwe, nuko imbere y'Uwiteka muzaba muhumanutse ibyaha byanyu byose. Icyo kibazo kibaze ko babaga barababariwe no mu bindi bihe, kuki iri jambo rije yuko ya none bari bube bababariwe? Kubwo impuhwe z'Imana yahaye umunsi wa nyuma wo kugira ngo buri muntu ugifite umutima udatunganye aze kuri uwo munsi w'isezerano ryo gusabana nayo. Kuri uwo munsi abanyabyaha bongerwaga undi mugisha wo kubabarirwa ngo binjirane umutima mushya kandi unesheje mu busabane bw'Imana nayo. Ngiyi impamvu uyu munsi nawo wongerwaga kuri ya yindi y'imbabazi yarimwe yo hagati mu mwaka. Uwabaga yarababariwe niyabikangishaga, yagombaga kongera akamenya ko imbabazi zimuhesha guhabwa umugisha n'Uwiteka atari zo mu gihe cyashize, ahubwo uwo munsi. Kuko biratubwiye ngo ni umunsi wo kwibabaza umutima, kandi ku itariki ya mbere kugera ku itariki 9 ukinjira kuri uwo munsi nyirizina, haba ugomba kuba kuvuza amakondera ngo ishyanga ryose ryegere ihema. Kandi twumve iki kintu, tucyumvire ku murongo wacu, umwuka w'Imana bane n'ubugingo bwacu, kugira ngo byumvikane ku murongo muzima. Na mwese wagomba guhusha intego kuri uyu mwaka, kuri itariki ya mbere z'ukwa 7 amakondera agomba kuvuzwa y'uburyo butandukanye, kandi buri kondera n'ijwi ryayo cyangwa simanda, buri mwese yagomba kumenya iyi manda ivuze ishatse kuvuga iki. Kuko nubwo zose zitwaga imanda cyangwa amakondera, niyagiraga amajwi y'ubwoko bumwe. Umwise yagomba kwarigishwe rero buri bwoko bw'imanda ivuze akayitandukanya n'indi, kuko hari yarebaga ingabo, hari yarebaga rubanda, hari yabaga ari impamvu. None uyu munsi imanda zirimo zinyuzwa mu matwi yawe zirangana gute? Kandi manda y'Imana nugire ngo nikonde ari no bashyira ku munwa, oya, ni ibibazo. Mbese na manda urimo nazinyuzwa imbere yawe, ariko suza amajwi yazo ngo umenye ngo iki kivuzwe gishatse kuvuga iki, kandi hirya yacyo hagiye kubibi. Ari uko wabyize, ari uko ushaka se nibura kubyiga, agasuzugura kumunyarawodo cy'akazarikora. Abantu bakwiye kwibabaza imitima kubwo impuhwe z'Imana. Twabonye yuko wari umunsi wo kugira ngo buri muntu yongere yisuzume arebe ubusabane afite n'ijuru, wari umwanya w'isezerano Imana yongeye guha abantu, wari umwanya w'andi mahirwe udakangisha ngo ko nababari wese mu mwaka hagati, oya, buri wese byaramurebaga, buri wese byaramurebaga. Kandi iyo usomye neza Abalewi 23 umurongo wa 29 haravuga ngo umuntu wese utazibabaza umutima kuri uwo munsi azakurwe mu bwoko bwe. Ngiyi impamvu byari bikomeye cyane. Umuntu wese utazibabaza umutima kuri uwo munsi
azakurwa mu bwoko bwe. Yagize guhabwa amahirwe adasanzwe atakabayeho. Umutambyi mukuru amaze kwinjira mu cyumba cy'ahera, yatangiye gukora umurimo wo kweza, arimo kuminjagiza amaraso imbere y'Imana hera cyane. Abantu babaga bari hanze mu ihema basuzumaga imitima yabo kugira ngo bumve ko bihannye ibyaha byabo by'ukuri kandi babizibukire. Iki cyari igihe cyo kwisuzuma buri muntu ku giti cye. Bagomba kwibabaza ubwabo. Mu gihe uwo murimo wabaga uri gukorwa mu ihema ry'ibonaniro, Imana nayo yabaga iri mu gutunganya imitima, iri mu kuyeza kuri babandi bibabaje imitima. Umutambyi arimo aratunganya ibikoresho byashyizweho amaraso mu buturo bwera. Arimo arabimesa, arimo arabyoza, arimo arabitunganya. Abandi nabo barimo baribabaza imitima ngo ese Mana ubugingo bwanjye buremewe? Imana nayo yabaga irimo igendagenda mu mitima yabibabaje, irimo igenda ibeza, irimo ibatunganya. Nshuti, umunsi w'impongano, ngaho hatekereze rero umurimo w'Imana nawo wabaga uri mu gukorwa mu mutima. Kandi icyo ni ikintu gikwiye kumvikana cyane. Kuri uwo munsi nta munyabyaha n'umwe wagomba kuba gifitanye ikibazo na mugenzi we. Ntabwo byari byemewe. Wari umwanya wo gutekereza no kwinira akisuzuma ku giti cye, kandi n'urubanza rwabaga rurimo. Niyo mpamvu umunsi w'impongano wari umunsi w'urubanza wa buri mwaka wo kwezwa kw'abantu n'ihema ry'ibonaniro. Kuri uwo munsi niho abantu bagombaga guhamirizwa imbabazi noneho zisesuye. Data wa twese utanga imbabazi yabaga ari mu gusuzuma iyo mitima ibabaye. Gaho ni murebe igihe turimo. Hashize imyaka ingana iki Yesu avuye mu cyumba cy'ahera agiye ahera cyane? Mbese twebwe turi imbere y'ihema ry'ibonaniro dupfukamye turimo kuririra Imana ngo amazina yacu yemerwe? Kada abantu turahuze, buri wese afitanye ibibazo na mugenzi we. Ntabwo tuzi, wagira ngo Yesu aracyari mu rugo, ntabwo arinjira nibura ahera. None yavuye mu isi nyuma yo gupfa no kuzuka, aragenda ajya mu cyumba cy'ahera ahamara imyaka rwose. Mu cyamagaye 844 yimuka mu cyumba cy'ahera ajya ahera cyane kuhakomereza umurimo yatangiriye Karuvari. Kwihana kugomba ibintu bitatu bitagomba kubura. Icya mbere ni ukwihana nyine. Icya kabiri ni igitambo kitagomba kubura. Icya gatatu ni umutambyi. None imbabazi Imana yazigaragarije ku musaraba binyuze mu gitambo cya Kristo. Yesu Kristo uyu munsi ni igitambo akaba n'umutambyi. Ariko ikibazo, kwihana kw'abanyabyaha kuri he? Kugana Yesu avuga ngo kwihana ni iki? Ngo ni ukubabazwa n'icyaha no kukireka. Ngo ariko nta wareka icyaha atariyumvamo ububi bwacyo. Kuko kukihana byanikize ntibyatuma twemerwa n'Imana. Mubare w'igice cya 16:33 havuga ko impongano itanga kwezwa. Naho 33 urabisobanura ku munsi w'impongano cyangwa se umunsi wo kweza, buri ruhande rw'ubuturo bwera n'abatambyi n'abantu n'iteraniro ry'abantu bose, ab'ibyaha byabo byabaga bitarababariwe babaga bakeneye kwezwa, n'ababaga barababariwe babaga bakeneye kongera kwezwa. Uwo munsi wari umunsi w'ivugurura mu by'umwuka. Wari umunsi w'ivugurura mu by'umwuka. Ngaho rero nimba n'abababariwe barasabwaga iki gikorwa,
uratekereza ko batarababarirwa ngo babe bafite ibyiringiro by'ubugingo wabo bari kure kungana iki nimba biruhije ko abakiranutsi bakizwa urubanza rwo mu ijuru abirengagiza abanenganizi n'abatagira icyo bitaho ibyabo bizagenda gute cyo ni ikibazo Petero yabajije nimba biruhije ko abakiranutsi bakizwa iherezo ry'abatumvira Imana rizabirihe ababa bari ibyaha bagomba gusaba kwezwa abatarababarirwa bagomba gusaba kwezwa bose babagabarira niyo mpamvu biratubwiye ngo umuntu utari bwibabaza umutima kuri uwo munsi arakurwa mu bwoko bw'Imana ngahore iki mpamvu urubanza akagenzuzi ruriho ubu rugiye gushyira abantu mu mwanya wa buri wese ubishaka utabishaka igihe kirageze kandi na uri bugisubize inyuma ntabwo Yesu ari bwongere kuva hera ngo ajye hera cyane ahubwo agiye gusohoka nasohoka araza avuga ngo data umurimo wanyu ngiye gukora ndawurangije uwera gume yere uwanduye mutima gume yanduye uwezwa gume yezwe nukiranirwa n'umunyabyaha bakomeza umurimo wabo hazaba habonetse agatambiko na muntu uzaba gishobora kugwa na ntuza abagishobora kwihana none ko Yesu akiri ku ntebe imbabazi akiri igitambo n'umutambyi twe turakora iki bavandimwe twe turimo turakora iki ndagira ngo twumvire ibintu ku murongo wabyo ntabwo uyu munsi wabaga ari amahirwe y'ishyanga ryose wabaga ari amahirwe y'umuntu ku giti cye kandi kuki bavuze ngo abababariwe nabo bagomba gusaba kwezwa munsi kandi mu cyumweru hagati barazanaga igitambo bakavayo bababariwe ku cyo munsi wari ukomeye kuba hari abantu bafite ubuhamya ngo bwa kera bumaze gusaza nka ya myenda n'inkweto by'abagibewoni byabasaziyeho imitsima yarashaje urababaza amakuru y'ibyiringiro by'uyu munsi bakakubwira muri mirongo ingahe uyu munsi ni umunsi w'imongano ni umunsi Kristo arimo kweza ubuturo bwera kandi twabonye amagambo atubwiraga ngo igihe umutambyi yabaga ari mu gutunganya imbere Imana yabaga iri mu gutunganya imitima yabibabaje bari bakikije ihema reka mbabwire iki ni ikintu cyo kwitonderwa cyane ibyigisho byishiye ku isabato by'abakuze ibimenyetso by'ibihe by'imeruka nayo muri 1963 ku ipaje 39 Yesu Kristo aboneka nk'umwana w'umuntu mu rubanza yakira amazina ye abe bazahabwa ubugingo buhoraho igitabo cy'ubugingo kigomba kubumburwa kikandikwa amazina y'abakristo babye ubwa kabiri buri gihe ashyirwa mu gitabo cy'ubugingo Abaheburayo 12:23 hatubwira ko ari itoro ryo mu ijuru abo babye ubwa kabiri ariko mu rubanziza kugaruka kwa Kristo haba ijonjora ku mazina akomeza kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo n'andi mazina yabo bagomba gukurwamo iby'ubwemezi nkonera babariwe kera reba ko uyu munsi ukiri mu mbabazi z'Imana ndetse wamaze guhindurwa n'ubuntu bw'Imana kuko ubu noneho ni igihe kiho cyo kwitwa kujonjora kugira ngo haboneke amazina akomeza kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo n'abandi amazina yabo agomba gukurwamo amazina y'abazaba barataye ubusabane bwabo na Kizito azahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo ibyahishuwe 3:5 ikimenyetso giheruka cy'Imana gishyirwa ku bantu amazina yabo yakomeje kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo nk'uko tubona mu byahishuwe 1:2-3 n'ibyahishuwe 10:1-5 babandi babihannye bagahinduka ikimenyetso cyo kubyarwa kabiri kikagaragara mu bugingo bwabo iri jonjora rimo rirababwira ngo nimugume mu gitabo cy'ubugingo abandi bitwaza ngo twarababariwe gusa ubu kubana n'Imana bikaba bitakibagaragaraho ijonjo arigiye kubanaga sinjye ubisomye wabyanditse ndabisomye ngaho reba rero uruhande uriho ruhagaze gute page 41 uwiteka nazahanagura amazina yabanesheje mu gitabo cy'ubugingo
amazina y'abataranesheje niyo azahanagurwa. Icyo ni igikorwa Imana iri mu gukora. Undi mwiteguro wagomba kuboneka kuri uwo munsi w'imungano. Integuza volume ya gatandatu page 17. Kuri uwo munsi kandi habagaho kubohorana hagati y'abantu n'abandi. Ibikaba byerekana ko natwe tugomba kubohorana hagati yacu uko twahemukiranye n'abantu mu bavandimwe mu busabane bwacu. Mbega imitima myinshi iboshye, indi mbega imitima myinshi iboshye, indi iboshywe kubizera. Abashakanye babana babeshyana. Aya ni amagambo ni mu gusoma. Ubu rero nanone iki cyari ikintu gikorwa kuri uwo munsi, icyo bita kubohorana. Abari we 23:26 kugeza 31. Kubohorana na muntu kuri uyu munsi w'imungano, kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi kugeza ku itariki cumi, na muntu wabaga yarambuye undi ukimura imideni, udashoboye kwishyura byaranze, yarababarirwaga, yarahanirwaga. Nitujya mu cya 844, icyakorwaga ni iki? Ni ugusabana imbabazi, ni ukubabarirana, kubohorana. Umuntu wese kuri uyu munsi w'imungano washushanywaga n'urubanza akagenzuzi, utekereza ko Kristo azamusabira ariko akaba yirengagiza umurimo Uwiteka ategetse ishyanga, azibona ku munsi wa nyuma izina rye rihanaguye mu gitabo cy'ubugingo. Abibwira ngo Kristo aradusabira gusa, nibyo koko arimo arabikora, ariko se wowe uri inyuma y'ihema, wowe uri ku isi, urimo urakora iki? Buri wese asabwa kwibabaza umutima, akagenzura umutima we kandi akazibukira icyaha cyose, akamara igihe kinini asenga. Kuri ibi harimo no kwigomwa kurya. Ibi byabaga biryana mu mitekerereze y'abise ba kera ndetse no muri iki gihe cyacu. Abayuda biyiriza ku munsi wa cumi w'ukwezi kwa karindwi. Umuntu wese umaze gusobanukirwa ko urubanza rurimo kuba mu buturo bwera bwo mu ijuru, kandi ko izina rye nta kabuza rizahanagurwa mu rukiko, yarariraga, yaratakaga ati, Mana, ubugingo bwanjye ndifuza kubwemera. Umutima we ntabwo wirengagizwaga. None ikibazo ni iki? Ko tuvuga ko twababariwe, mbese agakiza k'Imana karacyakora mu mitima yacu? None se ko turirimba indirimbo y'ubugingo, iby'ubugingo buhoraho biracyatembera mu mutima? Nabo dukwiriye gutwarwa n'amarangamutima ngo twumve gusa icyo icyakozwe kera, nkaho gikwiye gusimbura icy'Imana iri mu gukora uyu munsi. Kwihana ni kimwe. Twabonye ko hari ibintu bitatu byagomba gukorwa. Ni ukwihana, ni igitambo, hamwe n'umutambyi ari nawe uri bukora umurimo wo guhongerera. Abantu bagomba kuba bicaye bafite ibyiringiro by'uko bababariwe. Na kurangara ku bugingo. None abantu muri iki gihe baricaye ntacyo bitayeho. Amakimbirane ararimbanyije mu mitima y'abantu. Mu cya 844 twongeye twibaza ibyaho. Kandi itoro rya Filadelifiya ni rimwe mu matorero yabayeho yamaze igihe gitoya. Gito cyane, ni rimwe mu matorero ataramaze igihe kinini, ariko yakozemo ibintu byinshi cyane. Na muntu wabaga afite icyapfa na mugenzi we.
ibyashuye igice cya gatatu umurongo wa karindwi turageza ku murongo wa cumi na waho na kabiri. Wandikire Mareka w'itoro ry'i Philadelphia uti, uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga kandi ukinga ntihagire ukingura, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe, dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi nawe ubasha kurukinga, kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye ntiwihakane izina ryanjye. Dore nguhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani biyita Abayuda, nyamara atari bo ahubwo ari abanyabinyoma. Dore nzabahata kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe, bamenye yuko nagukunze, kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye. Nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye, kandi nazasohoka ukundi. Nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye n'iry' ururembo rw'Imana yanjye, arirwo Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru iturutse ku Mana yanjye, kandi nzamwandikaho izina ryanjye rishya. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Imana yabwiye abo mu cyamagaye nani mirongo ine na kane iti, ndabizi ufite intege nke ariko ntabwo ujya urekura ijambo ryanjye, kandi ravuga ngo ubu hagiye kuza ikigeragezo mu mahanga yose, mu isi yose. Ntabwo urimo kukibona, ntabwo urimo kukibona. Benshi ntibamanitse amaboko, nagereza yari yabaho nta n'inkoni, ntibavuye mu kayira. Ntabwo usomye amagambo kuri Philadelphia yuko agiye kuza ikigeragezo kizarangiza isi. Ikigeragezo bahuye nacyo ni ikihe? Babwirije ko Yesu agiye kuza bashyiraho n'igihe, barabwiriza isi y'icyo gihe barayijagajaga, bitwaga urukundo rwa kivandimwe. Nawe wari ufite icyapfa n'undi, nta mubwiriza wavuguruzaga mugenzi we nk'uko biriho muri iki gihe. Abantu ibintu barimo apfa nawe wamenya ibyo ari byo. Hakurya ngo umuntu yibabaza umutima ku rwe ruhande, ntabwo Imana yakizaga ishyanga, yakizaga umuntu ku giti cye ku munsi w'impongano. Abantu barimo batinda ku bya bagenzi babo, watinze ku byawe, byo byari byakemuka. Ubugingo bwe bwari bwemerwa. Icyo ni cyo kibazo ugomba kwibaza, abandi bihorere. Yesu yabivuze abwira abigishwa ati, mwirinde abantu. Abantu bashaka b'iki ko ari ab'Imana, nawe ukaba uri uw'Imana, ukaba utarajya mu ijuru ngo uvuge uti nimbe nanjye nagezeyo. Urabatindaho iki? Ariko abantu bafite utuntu barimo bapfa, ukibaza utwo ari two. Barimo barahura n'icyo bita urukerereza. Ninde wasiganwaga cyangwa amasiganwa ya kera n'ay'ubu utinda ku byo abantu bari ku muhanda? Areba hamureba, ntabwo atinda ku bantu bari ku ruhande barimo bakomera. Oya, none uyu mwanya Imana ibwiye ab'i Philadelphia iti, hari ikigeragezo kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi, ariko kuko witondeye ijambo ryo kwihangana, nanjye nzakurinda ibyo. Waguhumura amaso ukareba ababivuyemo ukuntu bangana, bamaze guhakana. Hari haba iki? Yesu yarondoye muri Matayo 24 ibimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwe, arabivuga arangira ngo bekame ijambo riteye ubwoba abantu batajya batindaho ngo ariko imperuka izaba itaraza. Uzabanze usome ibyo bintu yari amaze kuvuga, wibaze uti mbese ibi bintu nimba imperuka izaba itaraza hazasigara nde? Ngiki ikibazo cyatumye Yesu abaza ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi? Mbega ukuntu abantu barushye mu myaka myinshi bakaba bihakanye ku munota wa nyuma! Wabakorera iki? Dore ikibazo ni iki: hari ikigeragezo kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi. None rero 11 ndaza vuba, komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Ab'i Philadelphia bitwaga urukundo rwa kivandimwe, nta muntu wari ufite icyapfa n'undi.
umuntu wese yabazaga mugenzi we ngo mbese wowe undeba urabona hari impamvu yatuma nazajya mu ijuru nagiye nazatanga sigara umuntu yari ishusho ry'undi none uyu munsi yagize ubucyaha umunya wawe uzamura ngo bakuvuze kandi ntabwo uravugwa umunsi w'impongano kubohorana byarakorwaga hari umuntu watinye gusaba imbabazi Satani amwereka yuko umurakariye mu buhore uzimuhe wowe kabiri niba ushaka ubugingo buhoraho ukaba ufite mu mutima wawe ikibazo n'umuntu wahemukiye wasebeje ugomba kumusaba imbabazi bigishoboka cyangwa se gahambanira ubugingo bwawe uvuga utumva mana naramuhemukiye nazo nzamusaba ariko nawe ureke guma kujijisha ngo ubwoko bw'Imana kandi warahakanye ubuntu bw'Imana mutima ntabwo bishoboka hindura imyumvire kandi bigishoboka kuko twabonye ko ni umunsi w'impongano rero witondere amigisho yo muri 74 yitwaga gukiranuka igihembwe cya kabiri ku ipaje ya 12 hasobanuye Ezekiyeli 33:15 iyo tugiriye abandi nabi tugize icyo tubakoreraho nabi tubahenze mu bicuruzwa cyangwa guhenda buri muntu tugura dukwiriye kwicuza tukavuga ikosa ryacu tweruye ku mugaragaro maze tukareka kubeshya rwose si ibyo gusa Zakayo dusoma muri Luka 19:29 baratubwira umwanditsi ibihamya by'itoro muzingo wa 5:339 nubasha kwikiranda buri kintu cyose kuko bamwe mu bagire nabi bagiye mu bituro ukabusiga ukibarwaho kubwo igicumuro kubw'ibyo icyo ukwiye gukora ni ukuzana ku gicano cy'Uwiteka ituro ry'igicumuro azaryemera kandi akubabarire ariko aho ushobora hose ukwiriye kwikiranwa n'abo agize icyo bagiriraho nabi Imana nabwo iryarya ubwoko bwayo irabivuga uko biri aho ushobora kugera reba abantu waba warasebeje ukabivuga wumva ntacyo ubaye ntacyo bigutwaye none ko bigusaba kubageraho urabyiteguye cyangwa urabura ubugingo buhoraho umunsi w'impongano ibyagombaga gukorwa harimo kubohorana tanga imbabazi nawe zisabe kandi wemere icyaha ngo hari abantu benshi batekereza ko kuvuga icyaha bibagabanyiriza icyubahiro bafite nacyoro cy'umunyabyaha kibaho oya Dawidi no mpamvu yanditse za 32 ati hahirwa abarirwa icumuro by'ibyaje bigatwikirwa hahirwa umuntu w'iteka atabaraho icyaha yarasobanukiwe n'agaciro ko kubabarirwa yari yarahemutse nta kindi yari gukora uretse kwikubita ku birenge by'umukiza mu cyamagana 844 buri wese ari ijisho rya mugenzi we akavuga ati muvandimwe ntihagire impamvu yatuma musha ubugingo buhoraho kandi babaga ariho kwizera kubabarirwa guhagije none se witeguye n'umutima wose kugira ibyiringiro by'agakiza bidashidikanywa abababariwe basabaga kwezwa abatarababarirwa bagasaba kwezwa bakikiranura kuri buri ntambwe na wagombaga kuzana agasuzuguro ngo njyewe hari icyo ndicyo oya kandi buri wese yabikoraga bivanye ku mutima none umutambyi yaramutse asohotse ariyo mpamvu uwo munsi wabaga ari umunsi w'amahirwe aheruka ku mutambyi agiye kwinjira uwo munsi nta muntu waba afite ikibazo ngo azahabwe amahirwe ya nyuma niko amakondera arimo avuga y'ibibazo ntabwo ikondera ari bibiliya gusa n'ibi bibazo Imana yemera ko habaho ibibazo ku isi nabyo bikaza ari ikondera ahubwo ikibazo ikondera iravuga abantu bamenye icyo rishatse kuvuga wari umunsi wo kweza ubuturo bwera burundu muri uwo mwaka
imitima yacu ntabwo yagombye kuba igifite ikizinga. Rekada dukwiye kwiherana n'Imana cyane bigishoboka. Niyo mpamvu Yesu avuga ati muzahere muruhuke wato kandi mwituze no mwibyiringiro, niho hari umunezero, niho muzaherwa imbaraga. None se kuko twemere tuzimize ubugingo bwacu, ibyo sinabikwifuriza, ahubwo ndifuza yuko umenya yuko Yesu agiye gusoza umurimo agasohoka, arasohoka bigende gute ubugingo bwe butaremerwa, ko agiye gutanga itangazo ngo birarangiye. Iyo birarangiye izaza ari inkuru ki mu bugingo bwawe? Abantu bazavuga bati twari tuzi ko bizaza, ariko nabo twari tuzi ko bizabanguka. Intege nke abantu bafite zizavaho. None se nizivaho, Imana yabwiye Filadelifiya ati inzi ko ufite intege nke, ariko ntiwigeze urekura ijambo ryo kwihangana kwanjye. Iryo jambo rigundire niho ibyiringiro byawe biri. Gabanya gutinda ku by'abantu, ahubwo basabire, kuko ibyawe nabyo bifite ikibazo. Ariko reka dushimire Imana ko yashyizeho n'umunsi wa nyuma wo gukiza ubugingo. Wibuke ko Nowa amaze kwinjira, urugi ntabwo rwahise rufungwa. Imana yatanze andi mahirwe. Yesu agira ngo yatange bingana iki muri iki gihe? Yesu uyu munsi hari icyo wayishinja itakoze? Ibyo agomba gukora byose yarabikoze, kandi bibaye ngombwa n'iyindi yabikora. Ahubwo se ibyo yakoze urabona bitari bihagije ku bugingo bwawe? Nimba bidahagije harabura iki? Ubu mu bugingo bwawe uyobewe abantu mufitanye ibibazo. Iyo Satani niwe kuzana amacakubiri mu bwoko bw'Imana bateramo umutima w'uburyarya, aho kugira ngo baganire ku bya mbere bipfuye bishe, bagashaka gukomeza babana amahoro kandi urufatiro rwabo rurwaye. Mubanze muganire ku bya mbere byatumye mushwana, aho kugira ngo mukomerezeho amahoro kandi ari nayo hari. Iyo nzu waba ugiye kuyubaka ku musenyi. None rero Yesu acyari ku ntebe y'imbabazi. Niyo mpamvu akubwira ngo komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe. Ikamba ni ugutsinda. Twabonye ko abantu benshi amazina yabo kubera kudakomeza isano bafitanye n'ijuru agiye gukurwa mu gitabo cy'ubugingo yari igeze kugeramo. Nabisomye ntabwo ari njye, ari amagambo yanjye. Nimba n'abari baragezemo bazahusha intego, wowe udafite ibyo byiringiro uri mu biki? Reka dusabe Yesu uturebera afate imitima yacu kugira ngo ayitere gukunda no gukora ibyo yishimira, hatabaho guhusha intego ku munota wa nyuma. Niyo mpamvu tuvuga ngo mwaturane ibyaha byanyu musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura kabiri kazababarirwa. Hahirwa abari ibicumuro by'ibyaha bye bigatwikirwa. Hahirwa umuntu w'Uwiteka atabaraho icyaha. Nibyo koko intege nke turazifite ziranagaragara, ariko se uribaza ko itangazo rya birarangiye niriboneka abantu bazaguma mu ntege nke? Bibiri bivuga neza ngo abantu bazava ku nyanja imwe bajya ku yindi, bajya gushaka ijambo ry'Imana ariko ngo ntibazaribona. Kuki tutashaka Imana bigishoboka kubonwa? Nubwo ari idushaka imaze igihe kirekire ikomanga, twakinguye inshuti. Wowe wakinguye se, wagabanyije ubwiyemezi bw'ubuhamya bwa kera ukareba ubwo ufite ubuko ari bwo bwemewe? Yesu mwiza aturambura ibiganza. Twari ku kicu kivuga ngo umunsi w'impongano. Reka dusabe Yesu ubwo natwe turi dukikije ubuturo bwera bwo mu ijuru, natwe twibabaza imitima. Dusabe ijuru rikomeze umurimo waryo mitima yacu nk'uko Yesu nawe arimo gukomeza umurimo mu buturo bwo mu ijuru. Natwe mu isi atweze, aduhindure ibyaremwe bishya, amacakubiri no gukekana ibibi bikurweho, maze twese duciye bugufi imbere y'Imana, twemere ubuntu bw'Imana bukore mu mitima yacu.
ngo nge nawe tubeho dufite ibyiringiro bidashidikanywa kandi bidukomereza kujya mbere mu kwizera. Nibyo mbifurije, nanjye ngifuriza ngo Data wa twese udukunda abiduhere mu izina rya Yesu umwami wacu. Amena. Teka dushime Imana. Urakoze Mana. Ngaho komeza kwandika ijambo ryo mitima yacu. Abumvise ikisho bose, reka Mana duhe gufata icyemezo cyo gukiza ubugingo bwacu bigishoboka mu izina rya Yesu. Amena.